Umuyobozi mukuru wa laboratwari y'u Rwanda imenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera Dr. Charles Karangwa avuga ko mu mwaka 2026 buri ntara izaba irimo ishami ry'iki kigo rizajya rifasha abantu gupima cyangwa gukora autopsy kwa kundi bapima abantu bapfuye kugira ngo bamenye icyabishe mu rwego rwo korohereza abasabye iyo serivisi bajyaga bazi Kigali kuyishaka. Uyu muyobozi kandi yanasobanuye mugenzi wacu Juventine Murangije Marie impamvu bagomba gukora iyo autopsy. Autopsy bundi ni isesengu rikorwa ku mubiri w'umuntu witabye Imana kugira ngo bamenye icyishe umuntu ndetse n'uburyo yapfuye. Hakaba rero hari autopsy z'uburyo bubiri. Hari autopsy ikorwa kugira ngo cyangwa icyo bita legal autopsy, ari isaba kugira ngo ikimenyetso kivuyemo kifashishwe mu butabera. Kuko murabizi ikigo kitarabaho mbere hakoreshwaga kuba wabonye ko umuntu yapfuye ukavuga ati yapfuye muri ubu buryo, ariko siyansi uko igenda itera imbere ibisaba ko haba ikimenyetso gikoresha ubumenyi n'ubuhanga kidashidikanywaho kugira ngo cyunganire ibindi bimenyetso byavuye mu isesengo cyangwa investigation kugira ngo noneho urukiko rushobore gufata umwanzuro uhamye. Hakaba hari yindi autopsy cyangwa ariyo bita medical autopsy, ni ukuvuga autopsy ikorwa kwa muganga. Iyo umuntu yari arwaye akaba yitabye Imana mu bitaro, kwa muganga basaba ba nyiri umuntu kugira ngo batange uburenganzira bashobore gukora ubushakashatsi bamenye icyaba cyishe umuntu, uburyo umuntu yapfuye n'icyamwishe. Kenshi usanga hari ikindi kintu cyatari kizwi cyamwishe, kigatuma rero ndetse n'ubuvuzi bwacu buhungukira kugira ngo ubutaha azajye bamenya uko bitwara. Uyu munsi umuntu arakubita undi ngumi yapfa, inzego z'umutekano ubu ndavuga ribu zigahita zijyana umuntu gukora autopsy. Uyu munsi zishobora kugwira umuntu accident ishobora kuba bati tujyane gukora autopsy. Ni ibintu abaturage bamenye vuba ku buryo hari n'abafite amakuru atandukanye abavuga bati ibice biri bashobora gufata ibice bagakuramo bakabigurisha, mubivugaho iki? Umuntu gukubitwa ingumi y'umuntu agahita apfa, niyo mpamvu haba akeneye kugira ngo umenye koko ese koko iyo ngumi niyo yamwishe. Kandi ubutabera muri rusange ntabwo bugendera ku bintu bimwe gusa, nko kuvuga ngo umuntu yakubiswe ingumi arapfa. Haba akeneye noneho no kubona isesengura ryimbitse rikoresha ubumenyi n'ubuhanga kugira ngo byunganire ibindi byakuwe mu isesengura ryakozwe n'inzego zishinzwe iperereza cyangwa se gusesengura, ndavuga RIB cyangwa polisi cyangwa izindi nzego zishobora kuba ziyemajwe. Ni nayo mpamvu gukubita umuntu ingumi agapfa, yego ingumi ishobora kumwisha rwose agapfa bitewe n'imbaraga umuntu afite, ariko kenshi hari igihe umuntu afite ubumuga afite butazwi, yenda yamukubise arwaye urwagashya, amukubise afite iyindi ndwara y'umutima cyangwa n'izindi ndwara igatuma ariyo imuhuhura. Ibyo byose biyamaze kugira ngo habe inyoroshyo, kuko iyo umuntu yishe umuntu ari we wabiteye icyaha kiba kiremereye, ariko hari inyoroshyo, hari izindi ndwara yari arwaye, harimo inyoroshyo. Ingarutse rero wagize nk'impanuka, kenshi umuntu ashobora kugira impanuka kuba yari afite indwara yo mu mutwe, yahuye yitaye mu modoka irimo iragenda, cyangwa se akaba yaratwaye imodoka kubera ubwo yari afite akaba yagira nk'isereri imodoka akayirekura ikagenda ikagonga abantu cyangwa se nawe agapfa. Ibyo byose bikeneye rero kugira ngo hakorwe isesengura ryimbitse kugira ngo bamenye niba koko icyishe umuntu n'uburyo yapfuye ari byo byagaragajwe n'inzego zishinzwe isesengura, ndetse cya kimenyetso cya gihanga kiyambajije ubumenyi bwa siyanse buze bwunganira ibyo bakuye ahabereye icyaha, kuko burya ibimenyetso byose byirangana mu itegeko ry'u Rwanda ariko birunganirana. Noneho ngarutse rero kuki wari uvuze kijyanye no gukuramo ingingo, icyambere nagira ngo mbabwire ko hari itegeko rijyanye no gukoresha ingingo ku bantu, itegeko n'ubu riracyari
urira nononsorwa mu nzego zibishinzwe ntabwo rirasohoka niyo mpamvu mu Rwanda bidakorwa nta ntangingo zikurwamo ngo zizafashwa zakoreshwa mu kuramira ubuzima bw'abantu biremezwa ariko uko ubumenyi buzagenda bwiyongera ubushakashatsi iryo tegeko rizageraho ribeho ariko rero ngaruke ku ngingo abibaza ko ingingo tuzikoramo tukaba twazigurisha ntabwo ari byo rwose umuntu wagize impanuka agera hano kuri services za morgue cyangwa ari mortuary haciye igihe kinini ku buryo ingingo nyinshi zimaze kwangirika nkumva rero ko ababyibaza si byo rwose uyu munsi umuntu arwanye n'undi ribirage isitwara wa wundi wapfuye bamuzanye hano ikiguzi cyishyurwa nandi ye ikiguzi buriya cyishyurwa n'uwazanye umurambo kenshi leta y'u Rwanda yateganijwe byose mu mategeko ndetse inshingano ibigo bya leta yaba ari polisi yaba ari cyangwa se abandi bashobora kwa mukura hari n'igihe n'akarere kabijyamo kugira ngo umuntu ashobore kuba hamenyekana icyamwishe n'uburyo yapfuye rero inzego zazanye umurambo nizo zishyura ariko umuntu ashobora no gukoresha autopsie ku bwende bwe akeka ko umuntu yaba yarahumanyijwe tuzakira nyinshi iyo uzanye rero umubiri we witabye Imana ushaka kumenya icyamwishe n'uburyo yapfuye ikiguzi ni wowe ukishyura ibiciro bya serivisi za autopsi muri Rwanda Forensic Institute nibyo biciro biri hasi kurusha ibindi byose kubera ko turi mu butabera turafasha abanyarwanda kugira ngo umuryango nyarwanda urusheho gutungana kugira ngo habe ubutabera kugira ngo habe kwiyunga niyo mpamvu ibiciro byacu biri hasi ni 60,000 ubu ngubu muri gahunda dufite nuko mu myaka 2026 nibuze buri ntare yose zaba ifite ahantu dushobora gufatira ibipimo ndetse mwe bakabyakorerwa aho ngaho kugira ngo tuvune amaguru abatugana cyane cyane ko tubona tuzibanda ahantu hava abantu benshi kandi bava kure